Yasabye aba barimu kujya bakomeza kugirana isano n'abana bigisha aho kubabera babi, kuko bibagiraho ingaruka mu buzima bwabo. Umwana wese uguciye imbere uri umwarimu, uba ukwiye kugirana nawe isano kugeza aho azagera. Ntabwo uba ukwiye gutandukana nawe, kuko uri umuyobozi, uri na mentor. Ubwo ariko bisaba kuba uri mwiza. Iyo ugize ibyago ugahura n'umwarimu mubi, bikugiraho ingaruka ubuzima bwawe bwose. Ubu jye sinshobora n'umunsi n'umwe kwasamura umunwa wanjye ngo ndirimbe. Nkoma amashyi gusa, nkoma amashyi gusa, kandi nkizihirwa, nkaryoherwa n'indirimbo, kubera ko ndi umwana muto nahuye n'umwarimu wanyangishije kuririmba completely, ku buryo nabiretse uwo munsi, sinongeye. Murumva rero ukuntu umwarimu ashobora kukwimpactingaho ubuzima bwawe bwose. Of course, twari mu gihugu twari twarahungiyemo cya Uganda, mu ishuri nigiragamo ryitwa Kyamate, ni naho Museveni yigiye, niho yabatirijwe, nanjye niho nabatirijwe. Turi mu kiliziya, maîtresse atwigisha, araturirimbisha, ariko uwo maîtresse akaba yarangaga ikintu cyitwa Umunyarwanda. Kubera twari impunzi nyine, nta muntu wagukundaga n'umwe. Umwarimu akakwanga completely, ukabibona. Turirimba turi imbere, ndi ku murongo w'imbere, arankubita, aravuga ngo jye ntashaka no kubona nasamura umunwa, ntashaka no kumbona imbere ye, ngo genda ujye inyuma ku murongo w'inyuma. Njya ku murongo w'inyuma. Iyo ndirimbo twaririmbaga uwo munsi niyo ndirimbo ya nyuma naririmbye. Kugeza uyu munsi sindongera. Murumva ukuntu umwarimu ashobora kukugiraho impact. Generali Kabarebe.